Aba bantu baramemukiye mu buryo bufatika, bro. Abana nigishije gukora amafirigo ubu bari mu kazi, nibo bagenda bantuka. Ni gute se ntaza mu nkoko, man? Abanyamakuru nirwo nkorera amafirigo bakananyambura, ntabwo bashobora no kunyinira indirimbo. Abafana banjye nari narifondeye, channel barayijyanye, ntabwo bazongera kumbona. None abana nafashije guhera mu buto, oh, murabazi benshi, nta nubwo wamuhamagara ngo akwitabe. Ariko inkoko nayihamagara ikaza, nuko bimeze. Zari zije disi. Si bwiza. None bariye n'umuntu wahamagara kuri phone nakwitabe, wakunda iki mwe? Gusa ari amafaranga yatumye ajya muri Coke Studio. Ayo ngayo aya mpereye urwo rugero. I Nyanza. Amafaranga Coke Studio yajyayo n'amafaranga. Arayoka, arayoka. Tukanazana ibintu byacu mo hano, ni bibi cyane. Ibintu bya na Melody ni bibi cyane. Ibintu byo kubwira abantu ibintu bitanabareba, bajye bumva indirimbo ze, nanjye barebe inkoko zanjye, nuko bimeze. Nyine njye naganishaga ku mugani Yesu abwira ngo abasubije uwo muntu wakwakaga umufungo. Ni ukuvuga ngo ngo waramubwiye ngo akinjiye mu nda y'impyisi igakurwamo n'amahiri, ibyo. Byari byagenze gute? Sinyibwire. Baramfunze. Nyine nanze kurekura umufungo.